ibintu Imana yakubwiye inyuze mu nzozi, ibintu Imana yakubwiye inyuze mu mayerekwa, ibintu Imana yakubwiye ukoresheje abahanuzi. Niba ari Imana yavuze koko, ibyo bintu bizagusohoraho. Nubwo hagati yo kugira ngo bisohore harimo inzira y'amahwa n'inzitane, harimo amagambo, harimo kokwa, harimo gutukwa, harimo guseba, harimo gusohorwa mu nzu, harimo gusuzugurwa. Ariko nyuma y'ibyo ngibyo Imana izasohoza icyo yavuganye na Donata. Ejo arwa n'amazi bari batubwiye twaranyoye. Byari dayimoni ejo kumugoroba nagorobeje numva bivuga umushenga ibishushanyo ngo wa mwuka wamunaniza ngo wagiye. Wari umwuka byari bifite wamunaniza ngo wagiye. Narangaga nk'inkora bukarinda buke, nahoraga nkora bukarinda buke ngira ngo nibyo byararaga bihoresha. Nahoraga nkora nkiri ninga mpanagura amazu. Ese numva rero bivuga ngo ya myuka ngo wa mwuka wamunaniza wagiye, nk'iyo wa mwuka ngo wamunaniza wagiye. Numva bivuga uko. Ariko byo ntibyagiye. Byarebyeshe bimbwira ngo uyu ngo Satani ntazomworohera, ngo uyu bimbyeshya binyereka bimpenda ngo binyereka bindotesha ngo mbona binyereka ngo wapfuye, barabimbwira ngo Satani ntazokorohera. Bimbwira uko mbona bimbwira ndiko ndakanduka. Ni ukuri nanjye nandika ndati tubigenda ibyo bidayimoni tuye Satani yomwubahuka. Satani yomwubahuka nta n'umurozi yomwubahuka, nta murozi yomwubahuka nta na Satani yomwubahuka. Ni ukuri ndamaze kubona abandi bose barasengeye ibyo bidayimoni nta bwoba byagiraga. Ariko wowe byagutinye byari bivuga ngo Satani ngo ntazomukira. Mbega nk'iterabwoba bizana. Kandi abantu bose barasengeye ariko sinari kumva ibyo bidayimoni bitihura. Abantu bose barasengeye sinari kumva ibyo bidayimoni bitihura ariko wowe urasengeye. Amagambo yabirenze no kundotesha birabindotesha. Umurwa TV. Ndabashuje mu izina rya Yesu abantu badukurikiye kuri groupe Buhorwa TV na YouTube. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Iyi ni ya saha yo gusenga, ni ya saha tuvuga imbaraga z'Imana, ni ya saha yo kubohoka, ni isaha ya deliverance. Tugiye kwinjira amasengesho nk'uko twari twabitangaje cyangwa nk'uko tubimenyereye. Hanyuma ushobora kuyakurikira aka kanya cyangwa ukayakurikira nyuma y'iminsi ingahe cyangwa se nyuma y'amasaha, kubera ko ntabwo duhuje amasaha. Ntabwo tuba duhuje amasaha. Igihe cyose uri bubone n'amasengesho uyakurikire. N'amasengesho tuba twavuganye n'Imana, tuba twasenze Imana iri buze kohoramo abantu no gukiza abantu mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Rero umwanya wo gusenga ntabwo ari umwanya wo kubwiriza, tugiye kwinjira mu masengesho yo kubohoka. Reka nsaba abantu bitegure, tugiye gusenga. Ibyo urimo ubu bivuyemo, niba uri kumwe n'abana muri saro ujya mu cyumba iwawe, telefone ushyira imbere yawe uri gutureba kuri telefone. Niba ari kuri ekara hagarara imbere ya ekara nyine, hanyuma dusenge uve mu kajagari, dusenge Imana ya Isiraheli. Niba uri no mu kazi warindira ukaza kugira mu rugo ukayakurikira uri mu rugo, kuko amasengesho yo kubohoka atandukanye n'andi masengesho. Ni amasengesho dutera ubwami bwa Satani, ni amasengesho dukubita hasi imyuka y'abarozi, ni amasengesho ushobora kugira impinduka mu mubiri wawe, ibintu bikagusohokamo byari bikoshye. Rero ntabwo ari amasengesho yo gusengera ahantu hose ubonye, jya careful kuri ibyo, ugire umwanya. Ntabwo ari ngombwa uyasenge uri no kuri computer, uyasenge uri no guteka, uyasenge uri oya. Shaka umwanya wituje, nta bintu bikwirukaho, hanyuma ugire gute, usengane nanjye, kandi uraza kubohoka mu izina rya Yesu Kristo umunyanazareti. Uraza kubohoka mu izina rya Yesu. Rero reka twinjire muri uwo mwanya wo gusenga, umwanya Imana ivugana natwe, umwanya Imana ikora natwe imenyetso n'ibitangaza. Witegure uze gushaka amazi tuze kuyasengera, uze gushaka wizere mu buryo bugiye butandukanye.
turi no gutegura amasengesho yo gusengera business yo gusengera akazi utuzi dukora cyase mu dukora amasengesho araza gutambukaho saa 12 za nimugoroba inama mu Rwanda noneho nabwo byo biraje bitinda tugiye kubyoroganiza nubwo internet ibitoroshye abambo bitinda amasengesho araza gutambukaho kuri YouTube Bohorwa TV saa 12 naho sengesho ya gusengera akazi business gusa kuko tudatukwa n'amasengesho gusengera ingo ingo zubatse imiryango bitewe n'uyu satane ateza hano amadivorce dukora amasengesho gusengera abana mbese amasengesho agiye afite amadepartement ariko bidakwiye n'amasengesho nk'aya ngayo kubohoka ya deliverance. Hanyuma rero saa 12 haratambukaho amasengesho kuri YouTube ya business yo kubohoka nayo ni nkaho arabari live. Hanyuma rero tugiye gusenga mu izina rya Yesu Kristo w'umunyanazareti, biravuga ngo ni ngombwa ko tuko dusenga Imana tukizera ko iriho kandi igororera abantu bagira gute bayishaka. Biravuga ngo ni mushaka uwiteka bigishoboka ko abonwa, ni mu mwambazi akiri bugufi ukirandwa areka ingeso ze akurikira Uwiteka nawe aramugirira iki ibambe. Turi mu gihe abantu batakaje ibi byo gusenga, turi mu gihe Satani anabwema abantu amasengesho, ariko twebwe tugiye ubuntu bwo kwimbere y'Imana ama iminota micyeya, reka tubyaze akagahe tubonye umusaruro, reka tukabyaze umusaruro, katukabyaza umusaruro iminota mwisiragurwa minota mwisi na amafaranga. Biravuga ngo umuhanga aravuze ngo time is money, igihe na amafaranga. Akagerero dukoresheje ugagaciro umbe kujya imbere y'Imana isumba byose, umbe kwaga udagaza imbere y'umuntu wari wese, ahubwo wagaza imbere y'Imana yaremye ijuru n'isi. Uzamune umutima wawe, tangira utegure umutima wawe, ubwire Yesu ngo mwami Yesu mbona ubohora abandi, nanjye umunsi ni njyewe, nanjye umunsi unkoreho, nanjye umunsi umbohore. Inginga Yesu mu mutima wawe, wambwira ngo numvishije ubuhamya bw'abantu benshi wagiye ubohora, nanjye umunsi ndakwinginze kugira ngo unkoreho. Imbaraga yawe ibohora ikore ku mubiri wanjye Yesu, ikore ku kibazo cyanjye, nanjye undemire amashimwe. Mu gihe turatangiye gusenga uraza kuri codinga record uyoherese muri groupe urahumviye amasengesho uvuga ngo Imana yakoze ibi n'ibi n'ibi byagenze gucya na gucya kuri YouTube ijya zagira uzandike komanti uzayumva uzandike komantere. Tugiye gusenga Imana ivuga, tugiye gusenga Imana ikora ibitangaza, tugiye gusenga Imana ikiza indwara, tugiye gusenga Imana ibohora, tugiye gusenga Imana ivana abantu ikuzimu, tugiye gusenga Imana ivana abantu mu marimbi, tugiye gusenga Imana ivana abantu mu bituro, tugiye gusenga Imana ivana abantu ku cyaro cy'iwabo. Hari abantu bari mu mijyi itandukanye barota bari gusubira iwabo mu cyaro ahantu bavukiye, aba badayimoni bagusubiza iwanyu ku cyaro, abazima gusubira ku gicumbi cy'iwanyu. Tugiye kohereza imbaraga z'umuriro zigusangayo mu izina Yesu Kristo. Ntabwo deliverance bisaba kujya iwanyu, oya. Abantu kuri YouTube mubona bakavuga ngo ohereza amazina n'ibiki n'ibiki ngo tukugire iwanyu ku cyaro, kubera ko babona utari uri barakubeshya ntabwo bajyayo. Deliverance iri muri wowe, kubohoka ni wowe ukeneye kubohoka. Ibyo wakora saze biri mu maraso yawe, buri muri wowe. Umwenda bagutwaye, ikariso bagutwaye, igitenge bagutwaye, umusatsi bagutwaye, biri kuri wowe nyine, ni wowe biriho. Ntabwo biri iwanyu ku cyaro, biri kuri wowe. Ni wowe ukeneye deliverance, ni wowe ukeneye kubohoka muri wowe, ni wowe ukeneye kwamburwa ikikugendaho, ni wowe ukeneye kwamburwa imyuka ikurwanya, ni wowe ukeneye gukubita hasi imbaraga zikurwanya. Imyuka ikwicira ubukwe iri kuri wowe. Tugiye gufata mirimbo ya gasaurus, imyuka senyingo iri kuri wowe. Iwanyu mushobora kuba mutubaka musenyingo, mushaka ariko ni umwana n'abagabo, mushaka ariko ni umwana n'abagore kabiri, ni wowe biriho nyine. Tugiye gukubita uwo musimu rapawa rapiko stikita. Tugiye kutwataka abarosi bakurekure, imyuka bikurekure. Kandi mbona mvuga no magambo, nibundi watangiye kohoka, nibundi watangiye kwakira deliverance. Biraho dushaka uwiteka bigishoka kwabonwa. Mureke dukoreshe igihe dufite tubwire Imana ngo mwami dukoreho, bohora ubuzima bwacu, bohora imibereho yacu, tubohore Yesu. Satani aduteza ibyago n'amakuba kugira ngo tujye mu bapfumu, kugira ngo dutane, kugira ngo duce Imana. Niyo mpamvu deliverance Yesu yashyizeho, impamvu Yesu yaje kubohora abantu, kubarira abantu ibyaha no kubabohora, kubaha ubugingo buhoraho. Seto, ibyo birahagije. Kubabarira abantu ibyaha ukabaha ubugingo buhoraho, ukabakiza n'indwara, niwo mushinga wa Yesu.
n'umushinga wa Yesu n'umushinga wa Yesu tujye gusenga ndakwinginze izere Imana ngembo nyimana ifite imbaraga ngembo nyimana ivuga ngembo nyimana isoza amasezerano ibindi Imana yavuganye nawe n'ukuri bizasohora nange hari byambwiye ngenda mbona hari byambwiye ngenda mbona ibindi Imana yakubwiye nyuze mu nzozi ibindi Imana yakubwiye nyuze mu mayerekwa ibindi Imana yakubwiye ukoresheje abahanuzi niba ari Imana yavuze koko ibyo bintu bizagusohoraho nubwo hagati yo kugira ngo bisohore harimo inzira y'amahwa n'inzitane harimo amagambo harimo kokwa harimo gutukwa harimo guseba harimo gusohorwa mu nzu harimo gusuzugurwa ariko nyuma y'ibyo ngibyo Imana izasohoza icyo yavuganye nawe Imana izasohoza icyo yavuganye nawe tufite Imana yumva dufite Imana ireba wowe igi ibintu utandukana nabyo gusa dufite Imana yumva gusenga k'umuntu Imana irumva my friend n'ibintu ugambiriye Imana irabyumva n'ibintu uba Imana irabyumva dufite Imana ireba ntabwo irareba ntabwo yerekwa herekwa abantu ariko Imana irareba my friend Imana izi umuryango ukomokamo Imana izi abantu ufite izi nabo uzatunga Imana izi igihugu urimo uzi n'icyo uzajyamo Imana izi ikibazo ufite Imana izi ikiguhangayikishije Imana izi ikintu gitumura udasinziriye Imana izi agahinda kawe hanyuma biravuga ngo hamagara noneho hari uwakwitaba guhamagara noneho ngo hari uwakumva niko bibiri yivuga guhamagara noneho hari uwakumva tugiye guhamagara my friend biravuga ngo birashoboka ko igiti cyatemwe ngo birashoboka ko igiti cyatemwa ngo ariko haracyari ibyiringiro ko igiti cyitemwe cyongera gushibuka ngo kikagira amababi y'ibitonome nka ya mbere Satani yaragukubise arangije amera nko gukuyahamatari nko gutemye ariko hari imizi yasigaye aho iyo mizi yasigaye ndio tujye gusenga Imana ikagwishamo imvura y'umugisha ukongera ugashibuka ubuzima bwawe urugo rwawe umubiri wawe ukongera ukagira imbaraga nk'iza mbere akazi kawe kakongera kakagenda ibyo bikongera bigasukwamo izindi mbaraga mu izina rya Yesu Kristo ukagira amashami y'ibitonome ukajya amashami bitonome niko bibiri ivuga iyo wiyaratemwe bigera naho yishimisha uryo ariko ikintu cyaje kubaho Imana yamuhaye imvura y'umugisha igiti cyayo kirongera kirashiruka agira amatabi y'ibitonome mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti dufite Imana yumva dufite Imana ireba ntabwo nsenga Imana ya Aburahamu ntabwo nsenga Imana ya Isaka na Yakobo iyo ngiyo niyo nsenga ariko nsenga Imana yo muri ibyo bitabo ahubwo iyo Mana ndayifata nkayizana muri iki kinyejana ndimo igakorana nanjye mu kinyejana ndimo ntabwo dusenga Imana mu bitabo gusa ahubwo dufate Imana twumvishe twumve ko n'uyu munsi yakorana natwe twumve ko n'uyu munsi nagera kuri Yorodani nagera ku ruzi cyangwa se kuri Nyabarongo nkabwira Nyabarongo we Nyabarongo saduka mo kabiri nkambuka ahantu humutse mwizere Imana my friend mwizere Imana mwumve ko ibyo yakoraga kera n'uyu munsi yabikora Imana bigeze kwimenyera bagabwira ngo ni Imana yo mu misozi ngo ntabwo ari Imana yo mu bibaya iryo jambo iraryumva irangije iraje ikwicira abanzi b'Abisirayeli irabatikiza kubera ko bayitiranyije ni Imana itajya imenyerwa my friend ni Imana itajya imenyerwa maze jya wumva amasengesho yo kuhoka wiyitiranya n'andi masengesho umva ko Imana ari ya nonaha umva ko Imana igiye kuvugana nawe ibintu bikomeye umva ko Imana igiye kukubita hasi icyo kigeragezo umaze iminsi Bibiliya avuga ngo wa musozi uri imbere yanjye wigitiki tangira kuvuga n'igice cyose kiri imbere yawe narasenga tangira kubwira uwo mudayimoni ukurembeje tangira kubwira iyo ndwara ubwira ngo wangwara wigitiki imbere y'Imana ya Isiraheli imbere y'Imana yanjye wigitiki imbere y'Imana yanamukije biriya bintu tubone twibutse Imana tuyishime tubwire ngo hari ibintu wakoze Imana wakoze ibintu n'ibi wantambukije hanaho hari ibyo Imana yakoze nubwo tujya imbere Imana duhora tuyisaba ariko tuyibwire ko hari n'ibyo yakoze dore yakubakiye urugo yaguhaye abana yaguhaye umugabo yakujyanye muri Amerika kujyana muri Canada yaguhaye ahantu yaguhaye inzu yagutuje ahantu heza
yaguturije ahantu heza hari imana yakoze yaguhaye akazi yakurinze gucenyuka yakurinze impanuka imana hari ibintu yakoze yakurinze gusara yakurindiye abana yakurinze kwiseta yakurindiye umugore imana hari byakoze imana yagukoreye ubukwe bikomeye tangira kwibutsa imana tangira kwibutsa tangira kubwira imana ibintu yakoze sorry tangira kubwira imana ibintu yakoze mu izina rya Yesu imana turayishima kubyo yakoze imana turayishima kubyo yakoze hanyuma tujye gusenga imana tujye kwinjira amasengesho ya deliverance tujye kubwatwanga kubwira imana ngo imana warakoze warakoze ariko uraza kugendana nanjye genana nanjye genana nanjye genana nanjye ariko tutaratangira ndagira ngo badufate iminota itatu nubwo wenda ushobora kuba wihamye ariko ubwo imana ngo mwana ntabwo nshobora kukubeshya umutima wanjye urahareba mbabarira ibi n'ibi tangira wature mu mutima wawe tangira wature ubwo imana ngo mbabarira mbabarira ubusambanyi mbabarira ubujura mbabarira ubugambanyi mbabarira mbabarira kwikinisha ku babikora mbabarira mbabarira urwango nanga abantu mbabarira kuroga mbabarira ubugambanyi nagambanye abantu mu kazi mbabarira mbabarira ishari hano nagira ishari tangira ubwira imana ikubabarire tangira ubwira imana ikubabarire senga ibintu itatu ubwira imana ikubabarire mana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo turakwinginze kugira ngo utubabarire ibyaha byacu wongere utweze udutunganye ibyo satani yatuneragamo ubitubabarire udukureho ibyari bitoshye byose ibyaha by'ababyeyi bacu bitubabarire komeza ubwira imana ikubabarire ibyaha byawe mwami Yesu utubabarire udukureho ubutiriganya udukureho ubutyarya udukureho kubesha abantu barabesha kuri interinete abantu beresha ku WhatsApp ku matelefone barabesha turakwinginze utubabarire Yesu isi yose tubabarire uko turimo dusenga tubabarire turebere maraso yawe Yesu witurebera mu byaha by'ababyeyi wacu witurebera muri miliyari byose twakoze ahubwo turebere mu maraso yawe tugirira imbabazi Yesu tugirira imbabazi inzandiko zatureraga zibambe ku musaraba zibambe ku musaraba zibambe ku musaraba zibambe ku musaraba utukwezesha amazi n'amaraso ya Yesu Kristo ezi imibiri yacu eza n'umwuka wacu mu izina rya Yesu Kristo wa munsi Yesu azagara ku bicu agahamagara itorero natwe tuzumve ijwi rya Yesu rihamagara tuzamuke tumusanganire mwuka wera urakoze tubabarire Yesu tubabarire komanteri twandika ku bitangazamakuru bitandukanye mbi turimo dutuka abantu tubabarire Yesu imishinya imeze nk'iy'abadayimone tubabarire Yesu ubutukanyi n'ubundi byose byari bituriho utubabarire Yesu utubabarire Yesu utubabarire kuko uri umunyembabazi amen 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 nyuma y'imbabazi naki nta rubanza umva imbabazi z'Imana Imana ifite imbabazi kandi nawe utangiye kubabarira abantu wumva aho washyize umutima wawe bagukosheje utarababarira nawe ubababarire mu izina rya Yesu tugeze mu minota 15 hanyuma zisamura ikiganza cyawe uvuge ngo mwami Yesu nakiriye imbabazi zawe urakoze kunywera ibyo satani yandegaga subiramo amagambo uvuga ngo urakoze kunywera ibyo satani yandegaga avuga ngo Yesu ndagushima ko wandinze kuva ndi mu nda ya mama kugeza magingo hagaragaye ukuboko kwawe gukomeye ndagushimye ko wandinze wandindiye mu gihugu ndimo wandinze kuva mu gihugu nabayemo kugira muri kingi kinima avuga ngo Yesu wandindiye mu gihugu cy'u Rwanda wandindiye mu gihugu cy'amahanga ndagushimye vuga ngo Yesu ndagushimye ko wandinze agisida ndagushimye ko wandinze gucenyuka ndagushimye ko wandindiye abana vuga ngo Yesu ndagushimye bira byose wakoze ndabigushimye ndagushimye ko wagiye undengera ndagushimye ko wankoreye ibitangaza ndagushimye ko wanyujije indwara ndagushimye ko wandinze korona n'inyice ndagushimye ko wandinze icyorezo n'ikimitane vuga ngo Yesu ndagushimye ko hari ibintu wakoze ko hari ibintu wakoze
kwari bintu wakoze vuga ngo Yesu none ndashaka ungarukeho wongere ukore ku mubiri wanje wongere unyibuke Yesu vuga ngo Yesu nanone ngarutse imbere yawe ndashaka unyize ndashaka ubohore unyunkure b'indwara ndimo vuga ngo Yesu indwara rincumbikiye nabwo nzikereye zisohoke mu mubiri wanjye vuga ngo soka wa ndwara we vuga ngo soka kanseri soka sida ni soke diabete ni soke imivuduko y'amaraso ni soke imitwe idakira ni soke avuga ngo soka avuga ngo soka avuga ngo out mu izina rya Yesu Kristo avuga muri iki cyongereza avuga ngo out avuga ngo kanseri ni soke sida ni soke imitwe idakira ni soke vuga ngo imigongo ni soke idakira vuga ngo Yesu kora ku ndwara yanjye kora ku mubiri wanjye kora mu kazi nkora vuga ngo Yesu abana banjye bakoreho umugabo wanjye mukoreho fiance wanjye mukoreho vuga ngo Yesu kora ku bukwe bwanjye vuga ngo Yesu ongera umbohore vuga ngo Yesu bohora vuga ngo Yesu bohora vuga ngo mwuka wera mwuka w'imbaraga korana nanjye ibintu bikomeye akorana nanjye mwuka wera ikize umubiri wanjye ikize mwuka wanjye ngira inama vuga ngo mwuka wera nkoraho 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 mwuka wera nkoraho mwuka wera nkoraho mwuka wera watangiye kwakira imbaraga z'umwuka wera ndumva watangiye kwakira imbaraga z'umwuka wera watangiye kwakira imbaraga watangiye kwakira imbaraga aha tugeze uri murakira imbaraga z'umwuka wera zatangiye kwinjira muri wowe ziriho zirarwana n'ikintu cyakuboshye ziriho zirarwana n'ikintu cyakuboshye ziriho zirarwana n'imbaraga zari zikoshye igitwikirizo cyari kiri ku mubiri wawe cyatangiye kuvaho imitongero na karande n'imivu by'imiryango byatangiye kwamburwa imbaraga kubw'umwuka wera hari imyuka yatangiye gutsindwa hari imbaraga zatangiye gutsindwa ra power ra because kitano shy hari imyuka yatangiye gutsindwa hari bazamuri gusenge zamuri gusenge irwaneho kirutsira ubwira imana senga irukana imyuka mibi tegeka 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 kibintu tegeka kibintu tegeka kibintu tegeka tegeka abadayimoni bakurekure tegeka imivu kurekura tegeka kanseri kupfa tegeka diabete kurekura tegeka imivu y'amaraso kurekura tegeka umutwe gukira tegeka ubwoba gukira tegeka fata hano rwa tegeka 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 turategeka imyuka yo kurekura tegeka mu izina rya Yesu Kristo tegeka tegeka kibintu tegeka kibintu tegeka n'amasengesho gutegeka turimo n'amasengesho y'intambara kibintu urwana nabyo birwanye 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 birusha imbaraga fire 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 tegeka fire tegeka fire tegeka ndategeka kanseri ndategeka intambara mu kazi kawe kurangira ndategeka icyangiro wasizwe n'abarosi ndategeka ndategeka urushako rwawe kohoka ndategeka indwara kukurekura fire tegeka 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 segukoma amashi segukoma amashi segukoma amashi kibintu kupikira muri amashi kibintu kupikira muri amashi fire kibintu kupita kibintu kupita segukupita senga wiyambura senga wiyambura senga wiyambura kibintu kupita hasi kandi umva imbaraga z'Imana ziguturukamo umva imbaraga muri wowe z'umuriro umva imbaraga z'umuriro zituke muri wowe umva imerita kibintu menagura kibintu kupita hasi kupita hasi tegeka ibitongero tegeka umurozo wo kwiziritsaho tangira umugabo w'igitero mugabo w'igitero nawe mugabo w'igitero nawe niba ari muri Afurika injira muri Afurika mu bitekerezo winjira mu kasuke winjira ahantu yagutwaye isokayo rapawa rabiko sikita sokayo kibintu wiyambura soka buri butongero umurozo nakurekure mutere mwatake mwoherereza umuriro mwoherereza umuriro mwoherereza umuriro ibyo birwara gusa
wishyizemo tangira ubifate bimusubizaho tangira ubikurekura wizere ko bisohoka wizere ko bisohoka wizere ko bisohoka ibyafashe amaguru ibyafashe umugongo tangira kwizera ko bisohoka ibyafashe umutwe ibyafashe ibitugu ibyafashe mu gatuza amarozi ari mu nda yawe tangira uyaruke tangira uyaruke rakosa ya mama rakotikita rabene foreboshai soramo bisohoremo bisohoremo bisubiza umurozi bisubiza umurozi bisubiza umurozi bisubiza umurozi bisubiza umurozi bisubiza umurozi nyabingisi musubize amahembe yamusubize bitega yamusubize amajini yamusubize nyuka y'itama nyuka amajini faya indanema utiratwas bimusubize uracyisengera tegeka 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 tegekesha umwuka wera tegekesha amaraso ya kristo tegekesha imbaraga z'imana tegeka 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 ibyafashe abana bawe tegeka ibyafashe umugabo wawe tegeka ibyafashe siyanse wawe bitegeke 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 icyo kintu kimaze kikurwanya nawe gihagurukire amasengesho gihagurukire rekosa ya mando gihagurukire gihagurukire ndumva imana ikurwanirira ndumva imana ikurwanirira icyatake icyatake senga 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 irukana icyangiro hamagara igikundiro irukana icyangiro hamagara igikundiro irukana kanseri hamagara ubuzima irukana ibibyimba hamagara ubuzima mu izina rya Yesu Kristo irukana umutwe watowe gukira tegeka mu izina rya Yesu Kristo mwanaveretse ategeka tegeka tegeka senga mu izina rya Yesu Kristo segukoma amashyi segukoma amashyi segukoma amashyi kubita abasimu kubita karande kubita abaranki irukana abatwezi irukana abaranki irukana abarunki irukana imyuka y'abinji irukana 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 ibyatumye utabyara ibyagwesheje kunda irukana irukana ugomba kubyara ugomba gushyingirwa ugomba gukora ubukwe ugomba gushyingirwa rapawa menagura izo mbaraga zimenagure hambiriza abasimu abari abagusambanya bahambirise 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 hambirisa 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 ibigusubiza abandi ku cyaro bihambirise faya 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 ndategetse rekura mwuka we rekura dayimoni rekura dayimoni rekura amurosi we rekura amarwara we soka out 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 in the name of Jesus Christ come anywhere come anywhere rekura ubugingo bwe rekura umugisha ye rekura bizinesi ye rekura akazi ke soka mugongo soka munda rekura amaguru rekura umutima we rekura umutwe we fire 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 rekura wanyuka abadayimoni urekura wambaraga umwijima urekura wanyuka akarande urekura urimo urasha rekura ubuzima bwe rekura amurosi we soka mu nda y'idayimoni soka komeza usenge urakisengera ntabwo ndagusengera urakisengera faya tegeka faya tegeka faya tegeka hari imyuka iri gusohoka muri wowe hari imbaraga zatangiye gutsindwa hari imyuka abadayimoni bose waba ufite ndategetse bose basohoke muri wowe bipakurure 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 tangira kubyumva byirukanka bisohoka tangira kubyumva byirukanka bisohoka tangira kubyumva tangira kubyumva tangira kubyumva bire kuri meta yawe ibyafashe imeta bire kuri meta yawe bire kuri urugo rwawe tangira kumva urutoki rw'imeta tangira kumva urutoki wambara imeta ruhuro rwa cya deliverance wowe wafatiye ubukwe tangira kumva urutoki rwa cya deliverance faya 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 kurusha kuba muzimu we faya kuba muzimu we faya kuba muzimu we ndikinyatse ndikimitongera barekure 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 mu izina rya Yesu Kristo hashinga amasegonda icumi urangije kwisengera mwuka wera urakoze mwuka wera urakoze Yesu urakoze Yesu urakoze kuri kumwe natwe Yesu urakoze kuri kumwe natwe ndakumva mu byo bw'umwuka ndo ndakumva Yesu Yesu ndo ndakumva ndo ndakumva bohora abantu benshi ndo ndakumva bohora buri muntu wese uyu muntu uragushinya kumubohoye mu izina rya Yesu Kristo amen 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 turacyasenga turacyari muri deliverance amasengesho ya deliverance nta mikino ibamo my friend ni amasengesho asaba gusenga ntabwo ari ukubipa ni ukukomanga tugakingurirwa kandi ndumva ijuru ryakingutse mu izina rya Yesu ndumva ijuru ryakingutse hanyuma ugiye guhagarara ku maguru yawe ugiye guhagarara niba ufite uri muzima hagarara ku maguru yawe niba ari telefone ndeberaho hagarara telefone ishyira imbere yawe hagarara imbere yawe
ufata kunda yawe, ufata kunda ya ufata kunda yawe, usenye ye icho ni kukona chos, icho wabu kusenye na chos rambika hasi, ufata kunda ya vyoto watu gana, vyoto watu isu ufata kunda ya, rambika jika msia kunda ya waburu mga, waburu mgole, ufata kunda ya ufata kunda ya, nibana harur gwae nyanga kukugira guza kwa ufata, aliku unona ufata kunda ya ufata kunda ya mzina jashu hayema dusenge, fata kunda ya dusenge uhagare kumaguri yawe nini kushobachira uhagare nini kushobachira nibu ni mukazi kukasundu kuri ya ranja na chivazo, aduko nibu ufutuwe uhagare na hagara kumaguri yawe dusenge nibari televisiyo ndebe raho hagare mbira televisiyo urebe nibari telefone hagare mbira telefone hayema dukwatake mwisa yisitu ngusengire musenge wisengire, kwa mwanyo kuisengire hayema lika ngusengire kisabga nukovi minu kazi mwuzi kuwao niwa munda ya wapachishe mama mri yondo wami sebi kanga vya niba pachishe mama rosi niba liminu wagu tonjiri uraza kubiruka bila soka munda yawe itafa shinda yawe dagu teje hukumba dagu teje kuribga munda dagu teje ibchimba dagu teje kanseng ibya kuwashe dios bila kurekura bila soka munda yawe mana ya anje mana ya mamagaye mana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo uyu muntu adasi imbere yawe ndamusengeye mu izina Yesu Kristo ndategeka uyu murosi umuhagasemo muri we uyu mudayimoni umuhagasemo muri we uyu musibu umuhagasemo muri we wamuteje uburwayi wamuteje urusenero wamuteje kwangara fire kura murozi we fire soka muri we lekura fire soka muri wa musibu we lekura ubusibu we soka rekura ibyatongera mu mubiri we ibyatongera mu biganza bye ibyashize mu ndaye ibyashize mu mugongo ibyashize mu gatuza ibyashize mu mutwe fire rekura fire soka muri we fire soka muri we fire rekura fire rekura tangira usaku zuruvemo fire rekura zave fire rekura myuka we fire soka fire soka wanuka mu roza soka wanuka mu roza soka power in the name of Jesus Christ. Ndakuteje soka, ndakeje soka. Pamuriwe, pamuriwe. Kuramo ibyamugaburiye, ibyamutongereye, ibyamuhaye, imyenda watwaye, abakanzu watwaye, ibitenge watwaye, bogisa watwaye, amasanyo watwaye, imisatsi watwaye, inzara watwaye, fire, amafaranga watwaye, fire. Ndakubereje muriro, ndatuma muriro, ndatuma muriro. Muvemo, muvemo, murekure, murekure. Fire, fire. Rekura. Wamurosore kura, wamurosore kura, wamurosore kura, rekura, rekura, lekura, na murosoma gari mbere, lekura musimwe, wagasema muriro, wagasema muriro, watange gusha, watange gusha, watange gusha, fire rekura. Lekura musimwe, abamutwaye ndamukurayo, abamutwaye ndamukurayo, ibyamutonje birasokamo, ndikinyatsi, ndinjiri wandi ku cumi cyiwanyu, ndasenya utubindi, uducuma, utugashire, utwakoresheje, babandwa, baterekera, amazina yawe arasoka mu marwa, isokuru wanyu, waraguzaga, agaterekera, akabandwa, wagufashe, wabuteje imyaku, n'imivuma, fire. In the name of Jesus Christ, soka, rekura, rekura, rekuru shakorwe, rekuru gorwe, rekura manave, mureka bjale, mureka heke, mureka shenjirwe, mureka terimbere, mureka monakasi, fresh, wanduka ichanjiro we, wanduka urusero we, wanduka munaisha we, wanduka karande we, fire, soka, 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 muvemo, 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 wambu imbaraga, wambu imbaraga, rambi kichigana chawa hanurwara, ahanurwara, nibari amaguri afateho, nibari muga tuza afate, nibari mutugu afate, nibari mutugu afataho, nibari munda afataho, nona uje kuruka marosi, hanyo kusoka munda yawe, uje kuhoka, fire! Mwizina Yesu Kristo, wanduara we soka, lekura, lekura, lekura maguru, lekura mugongo, lekura mutwe, lekura mugatuza, lekura bana, lekura mugabo, fire, lekura kogu wabe, fire, lekura, fire, wanuka we soka, wanuka we soka, lekura wanduara we, wamugatuza, wamutima we, diabete hagarara, wanguto kamaso hagarara we, wesida, ndakufumye, fire, ndohere shumurilo, ndohere shumurilo, ndohere shumurilo, omundu ni mukagare jegu haguruka, omundu ni mukagare, ndateje tise, wa muka we, wa maje muka gare fire, muka umuga nukure kure, imbaga sumuga nisukure kure, ndateje kama fire kama
masima wamavukira aya mafi nayo masima aya mafi nayo masima amarozari muna yawe na soke fata kuna ya rapawa rakosa mando rabiko tikitando shaye fata kuna yo nanone turimo turasenga imana ya Israheli turimo turasenga imana ibohura turimo turasenga imana ikizi ndwara fata kuna yawe usore mukawe hanze usanwe ri kwahagira please sora umukawe hanze usanwe uri kwagira usanwe uri guhomeka wahakira iyo sora umukawe hanze abarosi kubeke munda kubivuga abarosi iyo gutwaye gitenge bizera kare we batwaye iki kintu abatwaye abatwaye umwuka wawe babatwaye umwuka wawe babatwaye umwuka wawe buri umurozi yaje gukuroga aroga umwuka njyewe nta murozi wandoga yantwaye umwenda kobera ku umwuka wanjye yakire imbaraga umwuka wanjye yakire imbaraga iyo yohereje yumva umuriro uramutwika kobera ku umwuka wanjye afite imbaraga nyamara mujye gusenga ufatye gufata kunda yawe usore umukawe hanze ukuse umukawe hanze hari imyuka isoka munda yawe hari imyuka isoka mu buzima bwawe hari amaroza kuvamo ukuse umukawe hanze hari umwuka we umwuka wawe aracira imbaraga z'umuriro umwuka wawe aracira imbaraga z'umuriro umwuka wawe aracira imbaraga z'umuriro rapawa rabiko tikitano shai none atangira usa umukawe hanze wa myuka we iri munda ye wa myuka we iri mu mugongo wa myuka we y'ibirwara ndagutegeza soka muri we soka muri umwuka arimo asohora ndagusohoye fire fire ndinjiza umuriro munda yawe ndinjiza mu muriro umurozi watwaye umwuka wawe umurozi watwaye ubuzima bwawe ndategeka sarekure niba ari amarozi ari munda yawe none atangiye gusohokamo asoke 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 bisohore sohora ibirosi sohora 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 komeza usohore sohora abasimo sohora nyabingi sohora ibitega sohora amahembe sohora ibyo bakugaburiye sohora ibyo wanyweye sohora ibyo wariye fire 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 ibyo baguhaye umwaka washize nyuma y'imyaka itanu ishize byakumurikiye ukiri mutoya fire ibikubyimbisha inda ukamera nk'utwe tudatwite fire sohoramo fire sohoramo fire sohoramo fire sohoramo ibyafashe amatirisi abantu barwaye ibibyimba bagiye kubiruka mugiye kuruka ibibyimba mugiye kuruka ibibyimba umuntu urwaye ibibyimba mu nda ntabwo azakubaga mu nda sohora bya bibyimba bisohoremo bisohoremo wakibyimba we cyafashe matirisi wakibyimba we cyafashe ubuzima bwe faya va muri wakibyimba we soka muri we soka muri we umuntu wabaga mu nda ugiye gukira umuntu wabaga mu nda agiye gukira none aho umuntu ufite inkovu mu nda ugiye gukira umuntu babase inkovu ye igahora imurya iteka ryose agiye gukira ndonda byumva hari umuntu udukurikiye babase babase inkovu ze zihora zimurya agiye gukira agiye gukira faya hari umuriro w'imana urimo winjira muri izo nkovu hari umuriro w'imana urimo winjira mu nkovu bisohoremo byose komeza mukawe hanze hari amarosi agiye gusohoka mu nda soramo bisohoremo byose bisohoremo faya turi muri deliverance turi muri deliverance hari imyuka irimo isohoka mu bantu hari imyuka irimo isohoka mu bantu ayo marosi ukomeza uyaruke ayo marosi ukomeza uyaruke biruka ibyo bakugaburiye biruka ibyo bakoherereje biruka ibyo bagutongereye ibyaje mu byo wanyoye ibyabaje mu byo wariye ibiryo bakugaburiye bihumanye faya ibyaje mu muyaga ibyafashe umutwe ibyafashe mu bitugu ibituma udasinzira imyuka yose ituma udasinzira irakurekura rakosa mando rabiko tikita irakurekura ibi bituma udasinziye ndategetse wowe ufite amadeni wabuze uburyo wishyura abadayimoni baguteje amadeni baguteje ubukene winjira mu madeni wari ufite amafaranga uguza abantu benshi uguza abantu kandi wari ufite ubushobozi bwo kuguriza abantu benshi ndategetse nonaha akira uburyo wo kwishyura akira uburyo ndirukana umwuka wamunaniza mu kukudindiza mukaho ubukene mukaho urwangaro faya sora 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 iyo nyatsi sohora iyo nyatsi mu izina rya kristo fata ibiganza byawe use nk'ukubita ibiganza byawe twirukane inyatsi sa nk'ukubita ibiganza sa nk'ukubita ibiganza sa nk'ukubita ibiganza hari amasengesho araza gutambuka kuri YouTube saa kumi n'ebyiri za nimugoroba amasengesho yo gusengera bizinesi yo gusengera akazi yego turaza gusenga ariko muri deliverance muri aya mavuta reka twirukane n'inyatsi mu izina rya kristo myanazaretse hari umuntu ushobora kuba ariyi rekodi kuri YouTube aya masengesho mvuzeyo yo
gusenya business yaratambutse ubwo azashaka hasi muri video hanyuma kutanya kupita tanya kupita ibiganza bya tanya kupita ibiganza tanya kupita ibiganza wambaraga zafashe ibiganza bye wamyukanya cyuwe wo fita amarozi ukomeza yaruke nawe bafashe ibiganza byawe ndategetse mu izina rya Yesu Kristo bikomeze bire kuri ibiganza bya fire ndirukane nyatsi inyenyeri yawe yake cyane inyenyeri yawe isamuke yake cyane akira gucuruza akira gukora akira kwikorera akira umugisha akira gikundira fire fire le kuri biganda byo musimwe fire anyatsiwe abantu gatuye ko nahantu ko yarutazigera urenga ko nacyo usimarira ugiye gucimarira mu izina rya Yesu Kristo kuko Imana yavuze ngo ugiye gucimarira Imana yavuze ngo iyo nyatsi kukuye nyatsi gukuye imivumo gukuye imitongero igukore deliverance kuko imbaraga zisumuka wera n'urupfu rwa Yesu no kuzuka kwe Imana ibohoye ubusima bwa Imana yakohoye mu izina rya Yesu. Amen, amen, amen. Hanyuma fata hanyuma kubabara. Fata hanyuma wumva ufite ikibazo. Kuko yadusenga hari impinduka ziba kubana. Hanyuma fata hanyuma wumva ufite ikibazo. Usubire aya magambo. Vuga ngo ndakize mu izina rya Yesu. Vuga ngo Yesu nagushimye kuma y'ubuzima bushya. Vuga ngo Yesu nakoze kunyijije. Yesu nakoze kumboye. Ndakize aho narindwaye mu izina rya Yesu. Nibarugwa amaguru bwanga bagurangira kize warugwa mu mvuga ngo munda harakize warugwa mu tuvuga mu twangira kize mu izina rya Yesu warugwa mu mugongo utangire kuna mahongero zamuka aho ndakize nibo mva gufuta intege nyo utangire kwirukanka mu nzu utangire kwirukanka wumve imbaraga nyine z'umwuka wera utangire kugenda genda mu nzu uvuga ngo Yesu yakoze kunyishije Yesu urakoze kunyishije Yesu urakoze kunyishije fata ko ndavuga ngo nzabyara nzaheka nzakikira nzakora ubukwe mu izina rya Yesu Kristo fata urutoki bambika himeta niba ufite urugo ruri mu manegeka fata kuri fata fata imeta yawe fata no kuri rwarutoki bambika himeta niba atarayikwambika yabi ya fiancée yifate uvuga ngo Yesu urugo rwanjye rurahari nta kizarunyamura uvuga ngo Yesu umugabo wanjye rahari nta kizamunyamura uvuga ngo Yesu umugore wanjye je twarasezeranye tuzasezerana na kizamunyamura vuga ngo Yesu urugo rwanje rugarutse bamahoro vuga ngo Yesu umugabo wanje arabohotse niba ufite umuntu wadekaraye mu mahanga cyangwa sahandi hantu wabuze uburyo wabonana nawe mu izina rya Yesu Kristo ndategetse umuntu akira connection amadosiye yawe ni yuburwe igihugu watuyemo kuza kijyamo niba ari America ndategetse akira visa mu izina rya Yesu Kristo imiryango y'akazi nifunguke imiryango y'ingendo nifunguke akira kuri ndege mu izina rya Yesu Kristo washaka gutaha mu Rwanda warabuze uburyo utaha ndategetse akira amafaranga akira n'ibyangombwa akira vayo mu Rwanda rwakubyaye mu izina rya Yesu Kristo nawe ushaka kugenda mu mahanga uri mu gihugu cy'u Rwanda abadayimoni bahora bakwicira ibyawe cy'amadosiye yawe basinziriza ndakanguye mu izina rya Yesu Kristo mu izina rya Yesu Kristo nusubirayo bazakwakire akira ikikundiro cy'Imana kizagendane nawe akira feva y'Imana mu izina rya Yesu Kristo nakira konegisiyo nawakira ibyawe satani yarakwibye mu izina rya Yesu. Amen. Shalom shalom. Ni Gakuru Fabrice kuri Bohorwa TV kwa tuma sengesho gukira indwara no kubohoka muri deliverance. Imana yakubohoye, Imana yakubohoye, ntukagende nk'imbohe, tangira urugendo umva uri free, umva Yesu yakubohoye, ukomeza usenga ubudasiba, ukomeza ugira ibihe n'Imana mu izina rya Yesu, ube inshuti n'Imana, ubunyamasengesho kubyo nta murozi wakuroga, ubunyamasengesho ubu mwinginzi ugira ibibana n'Imana sakira zisho nshako byo kusenga iwanyu ugira ibihubana n'Imana wongera iminsi warana n'Imana bizera ko Imana kubohoye uzashima Imana uze kwandika muri commentaire uze kohereza record uyisangize abantu uvuga iby'Imana yagukoreye kandi uzashima Imana gushima Imana wakoresha record wanatanga n'ituro ry'uko wabohotse ibyo byose muri ministeri y'ubwami bw'Imana byose birakora Yesu aguha umugisha Imana ikomeze kukurinda ndakukubohora n'umuryango wawe. Shalom shalom shalom. Shalom.